Reka dukomeze gushimira Imana cyane kubw'urukundo rwinshi yadukunze, kubw'imbabazi yatugiriye, kuko yabanye natwe mu buryo butarondorwa. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Reka rero mu gihe tugiye gutangira icyigisho, aho buri wese yaba ari hose udukurikiye, reka tubanze ducishe imitima yacu bugufi maze duhombeke amaso yacu dusenge. Mana ikomeye y'inyarukundo, Imana yatugiriye neza kuva twavuka kugeza uyu munsi, turagushimye cyane, izina ryawe rihimbazwe. Tugusabye imbabazi kuko twagucumuyeho, twarahemutse cyane mu nzira zose, ariko duciye bugufi tukwinginga ngo wumve gusenga kwacu, duhanagureho ibyaha byacu, tugire bashya, ubwo uzagaruka tuzabane nawe. Ubwo tugiye kwiga iki cyigisho, gikore ku mitima yacu kandi kitwiteguze kuzabana nawe, bityo ubwo uzagaruka tuzabe mu rurembo rwo mu ijuru. Uzaduha amahirwe n'umugisha byo kuzumva amazina yacu ahamagarwa, kandi uzaduhe kuzinjira mu rurembo rwawe rwera, tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Tugiye gukomereza hamwe ku cyigisho cy'uyu munsi. Icyigisho cy'uyu munsi cyitwa inzira ifunganye. Iyi nzira ni inzira ikomeye, kandi nta mugenzi n'umwe washaka kujya mu rurembo rwo mu ijuru atanyuze muri iyi nzira. Ni inzira ifunganye, nicyo cyigisho tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Abafite Bibiliya zanyu murarambura muri Matayo igice cya 7 umurongo wa 13. Matayo igice cya 7 umurongo wa 13. Haranditse ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini. Bibiliya irabisobanura, kandi abayinyuramo ni benshi. Ntabwo handitse ngo abanyura muri iyo nzira yo kurimbuka ngo ni bake, ahubwo haranditse ngo iyo nzira abayinyuramo ni benshi. Kuki batanyura mu irembo rifunganye ari benshi, ariko bakanyura mu nzira ngari ari benshi? Kandi irembo rifunganye rikaba rijyana abantu mu bugingo, ariko inzira ngari ikaba ijyana abantu kurimbuka. Iki ni ikintu gikomeye dukwiriye gutekereza. Ni umurongo wa 13 w'igice cya 7 muri Matayo. Handitse ngo munyure mu irembo rifunganye, kuko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbuka ari nini, kandi abayinyuramo ni benshi. Umurongo wa 14, ariko irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije, kandi abayinyuramo ni bake. Igisubizo ni iki kiri ku murongo wa 14. Irembo rifunganye n'inzira ijya mu bugingo iraruhije. Ntabwo iyo nzira umuntu yapfa kuyinyuramo uko abonetse kose. Ni inzira ikwiriye gutekerezwa n'umuntu mbere y'uko ayinjiramo, akabanza kumva ko iyo nzira azayikomeza, kuko muri iyo nzira uko izarushaho gufungana niko tuzarushaho kubonamwo amagorwa. Muri uyu murongo uvuga ngo inzira ifunganye ntabwo ipfa kunyurwamo uko umuntu abonye, ariko dukwiriye gutekereza cyane kuri iyo nzira. Reka bafite Bibiliya zanyu murambure muri Luka igice cya 13 umurongo wa 23. Luka igice cya 13 umurongo wa 23 basobanuye iby'iyo nzira, uburyo ari inzira ikomeye kandi ari inzira igoye. Umurongo wa 23, reka duhere ku murongo wa 22 muri Luka. Ajya mu midugudu n'ibirorero yigisha mu nzira ijya i Yerusalemu. Umuntu aramubaza ati, databuja, mbese abakizwa ni bake? Aramubaza ngo, databuja, mbese abakizwa ni bake? Nawe aramusubiza ati, mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Icyatumye umwami wacu asubiza ngo mugire umwete wo kunyura mu irembo rifunganye, nuko yarazi neza ko nta n'umwe uzahabwa ubugingo buhoraho atanyuze muri iryo rembo rifunganye.
yavuze ikindi gikomeye muri uyu murongo wa 24, ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Iryo rembo rifunganye umwami wacu utegeka abami niwe ubwe watangaje ko iryo rembo benshi bazashaka kurinyuramo ariko ntibabibashe. Kuki batazabibasha? Kandi uyu murongo uvuga ikintu gikomeye. Bazashaka kurinyuramo be kubibasha. Ni ukubera bazashaka kunyura mu iri rembo ntibabibashe. Igisubizo ku murongo wa 25, nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi. Nyirinzu ubu yicaye ku ntebe y'ubutambyi n'ubucamanza. Nyirinzu ni Kristo. Uyu murongo uravuga ngo nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, nibwo bizaba bikomeye kuruta mbere hose. Iyo umuntu agifite ibintu ntabwo abimenya. Muzabona ikimenyetso ku bantu bahoze bafite ubutunzi nyuma bakaza gukena. Iyo amaze gukena atangira kuvuga ko yahoranye ubutunzi akaba asigaye nta kintu afite. Iyo agifite bwa butunzi ntiyemera ko buhari, amenya ko bwahigeze ari uko butagihari. Nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami dukingurire, azabasubiza ati simbazi sinzi naho muturutse. Nyirinzu amaze guhaguruka agakinga urugi nibwo abantu benshi bazatangira kurukomangaho. Ndagira ngo mbabwire ko igihe imbabazi zizaba zirangiye vuba aha nibwo abantu benshi bazifuza imbabazi z'Imana ku rwego rukomeye. Abantu benshi bazashaka ubwihisho mu mbabazi z'Imana bakomeje gusuzugura igihe kirekire, ariko ntabwo bazabubona. Nyirinzu namara guhaguruka ni igihe Yesu Kristo azaba ashoje umurimo we mu buturo bwera bwo mu ijuru, ahagurutse ku ntebe y'ubutambyi n'ubucamanza. Iyo icyo gihe Yesu nahaguruka, umwijima uzabudika ku isi, utwikira abatuye ku isi bose, kuko bazaba badateze kuzihana by'iteka. Bavandimwe, hazabaho ibintu bidasanzwe. Ngiki kintu gikomeye dukwiriye gutekereza. Nyirinzu namara guhaguruka, ndagira ngo nsome ijambo ry'Imana mu mwuka w'ubuhanuzi. Icyo umwuka w'ubuhanuzi yavuze ku nzira ifunganye ni iki? Ndasoma mu gitabo cyitwa Intumwa y'Imana, page 65, inzira ifunganye. Ni igice cya 17 kiri mu Ntumwa y'Imana. Madamu wa Esti yarose inzozi ziramukangaranya ubwo yaratuye i Batokroke mu mwaka w'868. Kuko izo nzozi zajyaga kurema agatima abiringira Imana, yazirotoreye abizeye. Ntabwo handitse ngo izo nzozi ngo yazirotoreye abantu bose. Izi nzozi yazirotoreye abizeye. N'ubu ndi gusobanura izi nzozi muri iki cyigisho, zizumvwa n'abiringira Imana, nibo zizarema umutima. Ariko batiringira Imana ntabwo izi nzozi bazapfa kumenya ibyo ari byo, kuko ubundi abantu badashaka kwiringira Imana ntabwo iby'ijuru babimenya. Iby'ijuru byumvwa n'abashaka ijuru bazaribona. Yaranditse ngo izi nzozi yazirotoreye abiringira Imana gusa. Ntabwo yageze ajya mu iteraniro rusange ngo azivugiremo. Izi nzozi yazibwiye abiringira Imana bonyine gusa. Aravuga ati, narose ndi kumwe n'inteko nini y'abantu, umugabane w'iryo koraniro utangira kwitegura urugendo. Twari dufite amagare arunzweho imitwaro. Uko twagendaga inzira igasa naho imanuka, ku ruhande rumwe rw'iyo nzira hagati hari imanga nini, ku rundi ruhande rwayo hari umukingo muremure worohereye wera de. Dukomeje urugendo, inzira igumya kuba imfungane kandi icuramye, bigeze aho yafunganye cyane. Tunoganye inama yuko tutongera kugendera ku magare akururwa, maze tuyahambura ku mafarashi. Ibintu bimwe tubikura ku magare tubishyira ku mafarashi, tugenda duhetswe n'amafarashi gusa, amagare twayasize. Nibyo Imana yamuhishuriye mu nzozi.
yeretswe iby'itsinda, twagendaga tujya mu rurembo rwo mu ijuru turi benshi, ariko ngo dufite amagare, ayo magare akaba akururwa n'amafarashi. Iyi farashi yabaga ikurura igare, iryo gare ryabaga rimeze nka kesariyeri y'imodoka, cya kirehe cy'inyuma cy'imodoka mubona inyuma kijyamo imitwaro. Iryo gare rikagira amapine abiri, maze iryo gare bakaba bariziritse ku ifarashi, maze arota turi kugendera ku mafarashi ariko turi no kuri ayo magare, maze ngo inzira irushaho kuba ifunganye cyane kandi icuramye. Uko iyo nzira yari ifunganye, ku ruhande rumwe rw'iyo nzira hari imanga, ku rundi ruhande hari umukingo muremure. Uko twarushaga kugenda twigira imbere, niko twagendaga twegamye kuri wa mukingo, ariko kubera ko imanga iri hano iruhande rwacu, tukenda kugwa muri ya manga. Maze ngo tunoganye inama y'uko ibyatumerera neza ari uko twafata amagare tukayahambura ku mafarashi, kubera ko amagare ari manini, ifarashi rikaba ari ntoya, y'uko ibyiza ari uko twaguma kwiyicarira kuri iyo farashi, maze amagare tukayasiga tukagenda ku mafarashi gusa, maze imitwaro twari dufite ku magare tukayihambira ku mafarashi, tukareba ko mu nzira ifunganye bitari gushoboka. Bene data, muri iyi minsi abazabana n'Imana bafite uko bameze. Muri iyi minsi batangiye kwiyambura bimwe mu bibaziga ndetse mu bibabuza gutambuka, batangiye kubyiyambura ndetse kubw'iyi nzira. Abenshi bazasanga bakwiriye gusubiza amadeni y'abandi, abo bagujije bakabasubiza ibyabo, kuko mu gihe tugiye kwinjiramo ni igihe kizaba kidusaba imbaraga zidasanzwe. Buri wese agomba kuba yarasubije ideni we yaryatse, kugira ngo abone uko yinjira muri iyi nzira, kuko iyi nzira umuntu azayinjiramo kugeza ubwo azamburwa ibyo yari afite byose, akazasigara abereye aho. Abenshi ntabwo basobanukiwe n'iby'uyu murongo, baracyagira ngo iby'ubu ni nk'ibya kera. Turi mu gihe kigaragaza, ntabwo ibihe turimo ari ibintu bizagaragara, ahubwo ni ibintu byigaragaza. Yaravuze ati, uko twicumye inzira ikarushaho kuba imfungane, tugenda rwose mu matanwa twiragiye ngo tudatemba muri iyo manga. Uko twagendaga twigengesereye dutyo, iyo mitwaro yari iri ku mafarashi, kuko twari twayihambuye ku magare, ikagenda yikubita ku mukingo, bigatuma dusukumira kujya muri ya manga. Uko twagendaga kuri ya mafarashi, ngiki kintu kibabaje, imitwaro twari dufite yari tubangamiye ku rwego rukomeye. Ya mitwaro twari dufite yagendaga yikuba kuri wa mukingo, uko irushaho kwikuba kuri wa mukingo, tukarushaho gushaka kugwa muri ya manga, kuko umukingo wari uri kuri ruhande, kandi ku rundi ruhande hari imanga, umwobo muremure. Uko twagendaga muri iyo nzira ifunganye ijya imbere, niko twagendaga imitwaro iri kuri ya mafarashi twakuye ku magare igenda ikubita kuri wa mukingo, maze tugasukumira kugwa muri ya manga iri uruhande rwacu, maze tugira ikibazo gikomeye cy'uko imitwaro igiye kutubuza kuguma gutambuka. Nshuti zanjye, nimwiyambure imitwaro. Nta muntu uzajya mu ijuru agihetse umutwaro. Dutinya ko turi bugwe tukavunagurikira ku bitare, duhambura imitwaro yari iri ku mafarashi itemba muri ya manga. Imana ihimbazwe ko abana b'Imana bamenye kwiyambura na ya mitwaro bari babanje kuyizirikaho, bayikura ku magare, bayihambira ku mafarashi, bigeze aho babona kuba imitwaro iri ku mafarashi bishobora gutuma twebwe tugwa muri ya manga, maze na ya mitwaro twari dufite ku mafarashi tuyikuraho, iyo turayihirika ngo tuyireke igenda igwe muri ya manga, kuko imitwaro ntacyo yari kuzatumarira. Iyo mitwaro abenshi baracyayihambiriye ngo izabavura iki? Kubwo kutumvira ijambo ry'Imana, abantu benshi bazasanga bikoreye umutwaro. Iby'iki gitekerezo kiri yerekwa ry'uyu muja w'Imana ni ubusobanuro bukomeye cyane umuntu wese akwiriye gutekereza. Dukomeza kugenda ku mafarashi, ubwoba bwatumaze, noneho tugeze aharushijeho kuba imatanwa hiyo nzira, twenda gutemba ngo tugwe. Uwo mwanya bisa naho ukuboko gufashe umuhweko kwatuyoboye kuratuyobora kutunyuza mu gihitasi. Ni ukuboko k'Uwiteka.
twenda kugwa muri ya manga. Maze tugiye tubona ukuboko kuraza gufasha umuhweko ni nk'umukandara, maze uko kuboko kuraza gufata umuhweko kuratuyobora twenda kugwa muri ya manga, kutunyuza mu gihitazi, kutunyuza ahantu hadashoboka maze harashoboka. Byabaye nka bya bindi umwami wacu yabwiye Petero ngo yabaje Yesu ati uko bimeze bityo ninde uzabona ubwami bw'Imana? Yesu aramusubiza ngo ibyo ntibishobokera abantu, ariko ku Mana bigenza bite? Birashoboka. Inzira urushijeho gufungana, tumashe ko tutagishoboye kugendera ku mafarashi, nayo tuyavaho tugenza amaguru. Kuki inzira urushijeho gufungana? Oya, reka mbabwire ibintu bigiye kuzabaho. Abantu bagiye kubona abantu bari bafite amazu yabo badakodesha, ama etaje yabo bubatse bavunnye, kubwo guhangana n'inyamaswa n'igishushanyo cyayo mu gihe kiri hano imbere. Babona umuntu yemeye kureka inzu ye, yemeye kureka inka ze, yemeye kureka amasambu ye, yemeye kureka amashuri yize igihe kinini. Babona uwo muntu yemeye kubaho ubuzima bworoheje bw'abakene, ku buryo abantu bamwe bazategereza bati ni umupfapfa, ni umusazi, cyangwa ni umunyamahanga wa kure, uriya ni muntu ki? Bagatekereza, bamwegera bakumva n'imvugo avuga itameze nk'iy'abandi. Reka ejo bundi icyumweru kimare gutangazwa, ubu twatangiye kwinjira mu nzira ifunganye, ariko turacyari benshi. Ubwo tukiri benshi tugomba kubanza kugabanwa. Ubu uyu munsi twatangiye kuyinjiramo. Isi yose yatangiye kwinjira mu nzira ifunganye, ariko ejo bundi itangazo ribwira abantu gusenga ku cyumweru riri hafi kuzatangarizwa isi yose. Iryo tangazo rizatangazwa n'abanzi b'Imana, rizabwira abantu ko bareka isabato ahubwo bagasenga ku cyumweru. Nibwo abantu bazamenya iby'iyi nzira ifunganye binjiyemo iyo ariyo. Nibwo abantu bamwe bazatangira gusigara. Ubu ntibaratangira gusigara ngo bigaragare. Abantu baravuga, batangiye gutinya ubusa. Iyo mubona igitekerezo kivuga ukuntu abantu biyambuye amagare bari bafite, bagafata imitwaro yari iri muri ayo magare bakayizirika ku mafarashi, byagera imbere bakabona imitwaro ibaremereye ku mafarashi, bagakuraho imitwaro, byagera imbere bakabona imitwaro kuyikura ku mafarashi, bakaguma kugenda ku mafarashi bibagoye, n'amafarashi bakayavaho bakagenda n'amaguru. Bigiye kuzagera ubwo abantu bari bafite ibintu byabo bwite, ibyo bintu bazabyamburwa basigariraho. Nuko amafarashi nayo tuyavaho tugenza amaguru dukurikiranye ku murongo, umuntu akandagira aho ndashinguye ikirenge, ako kanya imirunga imanurirwa kuri wa mukingo wera de. Iyo mirunga tuyisingirana ingoga ngo idukomeze mu nzira tudateshuka, nitwasigana n'iyo mirunga tujyanirana nayo. Bigeze aho inzira irushaho gufungana, tubona yuko ibyatworohera ari ugukwetura n'inkweto, turazikwetura tugenda intera tutazambaye. Bidatinze duhitamo yuko ibyatumerera neza ari uko twakwiyambura n'amasogisi, nayo turayiyambura tugenderaho. Muri iyi nzira ifunganye nibwo abantu bagiye kuzamenya ibyo ari byo. Muri iki gihe abantu bareba abantu bose bakabona ni kimwe, kuko ibyo abakiranutsi bari guhaha ku isoko ni nabyo abapagani bari guhaha ku isoko. Ibyo abakiranutsi bari kwambara ni nabyo abandi bari kwambara. Ariko ndagira ngo mbabwire ko muri iki kigeragezo kigiye kuza kitangazwa ry'icyumweru ngo abantu bagisengeho, bigiye kuzagaragara ko abakiranutsi bari bambaye imyenda iciye ukwayo, ko imyenda y'abakiranutsi idasa n'iy'abakiranirwa, nta n'ihuriro. Iyo mvuga imyenda mba mvuga imico. Muri iyi nzira ngo byagezeho tubona kugendera ku mafarashi bitemera, tuyavaho tugenza n'amaguru. Bigezeho ngo umuntu akajya kandagira aho ndashinguye ikirenge. Bigezeho tubona yuko ibyatumerera neza ari uko twakwiyambura n'inkweto turazisiga. Imana, hari ikintu gikomeye dukwiriye gutekereza. Imana yabwiye Mose ngo Mose kwetura inkweto kuko aho uhagaze arahagenje hateye arahera. Kuko Imana yabibwiye Mose. Inkweto Mose yagombaga gukuramo n'izihe? Umuntu wese akwiriye gutekereza maze akamenya ibyerekeranye n'izi nkweto. Inkweto bivuga iki? Befeso 6:15 haranditse ngo
mu kwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza. Inkweto ngo ni ubutumwa bwiza bw'amahoro. Kuki yanditse ngo tubona ko ibyatumirira neza ari ugukwetura n'inkweto? Nuko twari dufite imyumvire twari tumenyereye. Ikintu gikomeye, igihe Mose yabwirwaga ngo kwetura inkweto, yarabwiye ngo ibyo wigiye kwa Farawo byose ubutumwa wahigiye ubukuremo. Inkweto zavugaga ubutumwa. Ibyo yigiye kwa Farawo Mose byagombaga kubanza kumuvamo kugira ngo abone kuyobora Abayisirayeli. Nta na hamwe muzabona yabayoboye ngo batsinde acyambaye inkweto. Imana imuhamagara yahise imubwira ko akwetura inkweto. Iki ni ikintu gikomeye. Igihe Yosuwa yajyaga gutera Yeriko, Uwiteka ubwe yabwiye Yosuwa yuko akwiriye gukwetura inkweto. Kuki Uwiteka yabwiye Yosuwa ko akwiriye gukwetura inkweto? Ni ikintu gikomeye umuntu wese akwiriye kumenya kandi akagitekereza. Kuki Uwiteka yabwiye Yosuwa ngo Yosuwa we kwetura inkweto? Iyi inkweto atazikwetura ntiyari gutera Yeriko ngo ayitsinde. Igice cya 5 cya Yosuwa umurongo wa 13. Marayika abonekera Yosuwa. Nuko Yosuwa yegereye Yeriko yubura amaso abona umuntu ahagaze amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yosuwa aramwegera amubaza ati, mbese uri uwo mu bacu cyangwa uri uwo mu babisha bacu? Maze uwo mumarayika aramusubiza ati, oya, ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Ntabwo yamubwiye ngo nsanganwe namwe ngo cyangwa ngo ndi uwo mu babisha banyu. Oya, yaramubwiye ngo oya, nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati, mutware njye umugaragu wawe ntegetse iki? Nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati, kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze aha arahera. Yosuwa abigenza atyo. Yosuwa nakwetura iki? Inkweto. Inkweto zavugaga ubutumwa yari yarize. Ibyo yari yarigiye kwa Farawo byagombaga kubanza kumushiramo nawe, kuko yari yarigiye kwa Farawo ari umwana. Inyigisho zose zo mu Egiputa zagombaga kubanza kumuvamo zikamushiramo. Natwe ngo twabonye ibyatumirira neza ari uko twakwiyambura n'inkweto. Tuzagera aho tubone bimwe mu byo twize bivangavanze bigomba kudushiramo. Tuzasigara dukomejwe n'ubuyobozi bwo mu ijuru gusa. Iki kintu gikomeye. Iyo dusoma ibyerekeranye n'uyu murongo ngo tumasha yuko ibyatumirira neza ari uko twakwiyambura n'inkweto, maze inkweto tugenderaho tutazambaye. Urugero rutari kure, twigishijwe yuko kandi ni nako ijambo ry'Imana rivuga yuko tugomba gukora mu isi nk'abazayitindamo, ariko tukitegura ubwami bw'Imana nk'abazabujya mu ejo cyangwa nk'abagenda uyu munsi. Kuki? Ariko muri icyo gihe iryo tangazo rimaze gutangazwa, ntabwo abantu bazavuga ngo reka twizirike ku mazu yacu kuko twayubatse. Nta nubwo bazavuga ngo reka tujye mu manza tuburane ibyacu kuko uzaba udafite uwo muri buburane. Kandi abana b'Imana ntibazaba bakemererwa kuvuga ijambo na rimwe, bazaba bacecekeshejwe. Nuzavuga ngo ubwo bankuye mu nka zanjye ngo reka njye kuburana ziriya nka, kandi warigishijwe ubutumwa buvuga yuko ukwiriye gukora mu isi nk'uzayitindamo. Tuzahita twiyambura inkweto tuvuge tuti ibyo twigishijwe cya gihe byuko dukwiriye gukora mu isi nk'abazayitindamo, ubu turatorongeye, tugiye mu mashyamba, tugiye mu bihanamanga, tugiye ahantu umuntu abona ko ari habi, kuko ubundi Yesu Kristo naza abantu bamwe azabasanga mu bwihisho, abandi bamwe azabasanga mu bituro, abandi azabasanga mu magereza. Naho hantu umwami wacu azasanga abantu be hazaba ari ahantu hatatu honyine. Kubw'iyi nzira izakurushaho gukomeza gufungana, abantu bazabura icyo bakora n'icyo bareka. Uzamenya icyo akora ni umuntu wabonye umurungu umanurwa mu ijuru ukaza ukamukoraho. Uwo murungu bivuga umugozi, kandi uwo mugozi ukavuga urukundo rw'Imana. N'uwo urukundo rw'Imana rwamenaguye umutima. Iyi nzira ifunganye ngo byageze aho tumasha ko n'inkweto tuzikuramo n'amasogisi tukayiyemo, kugeza ubwo tuzabona n'utuntu dutoya twari dusigaranye twegamiyeho two mu by'ubu buzima, tuzageraho tukabona nta kintu na gito bikigenje bite ikitumariye. Ariko ibyanditswe bivuga iki kuri iyi nzira?
maze dutekereza ibyo abantu batamenyereye imiruho n'amakuba, turibaza tuti mbese ubu bari hehe? Oya, uyu murongo murawumvise bene data? Ndababaza, uyu murongo murawumvise? Uyu murongo uravuga ngo maze dutekereza ibyo bataramenyereye imiruho n'amakuba. Icyambere, ntibamenyereye gufata ibihe byo kwiyiriza ubusa no gusenga. Icyo bazi ni ukuvuga gusa. Nta bihe bigeze bamenyera byo kwiyiriza ubusa no gusenga ngo bamenyere imiruho n'amakuba. Ntibize gusonza, bize kudamarara barya basimburanya banywa. Dutekereza ibyo bataramenyereye imiruho n'amakuba. Ntabwo bigeze babana na bagenzi babo basengera hamwe ngo babusanye mu ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana riri kubasobanurira umurongo bakwiriye kugenderamo, ngo bamwe bawanga abandi bawemere, ngo babe bazi yuko habaho abantu banga ijambo ry'Imana kandi barizi neza icyo rivuga. Ntibamenyere imiruho n'amakuba. Igisubizo twaribaje ngo mbese bari he? Igisubizo twahawe ngiki, ntibari muri uwo mutwe. Kandi ngo dutangira urugendo twari benshi, ariko igisubizo kiravuga ngo ntibari muri uwo muki, muri uwo mutwe. Kuki? Iyo hagiraga ikiba bamwe basigaraga inyuma, abasigaye n'abari baramenyereye kwihanganira amakuba. Ngo abasigaye n'abari baramenyereye kwihanganira amakuba, ariko ngo uko harushagaho oya, reka mbabwire, ndi kubivuga bitaraza, kuko iyo ubuhanuzi bwamaze gusohora ubundi ntabwo abantu benshi babakirirwa bavuga iby'ubuhanuzi bwasohoye biba byarangiye. Reka mbabwire ikintu gikomeye. Yerusalemu yaburiwe mbere yuko irimbuka, ariko ku munsi wo kurimbuka ntabwo amajwi y'ibyerekeranye n'irimbuka rya Yerusalemu yari akivugwa. Hari hasigayemo umuntu umwe wenyine, ariko amajwi menshi yavugaga yari yamaze guceceka. N'amajwi yavugiraga mu bikari by'ubuturo bwera ngo tuve hano tuve hano, ayo majwi yari yamaze guceceka. Itangazo ry'icyumweru ejo bundi ritangazwa ngo abantu nibasenge ku cyumweru isabato ngo ivuyeho. Ntabwo muzongera kumva ibibwirizwa bicacana hirya no hino bivugwa. Hazasigara havuga bangana iki se? Abantu bazaba bayunguruwe, muzi abantu bazasigara uko bameze. Oya, hazaba hasigaye abantu bazaba bari kuvuga mu ijwi rirenga. Ibyanditswe biravuga ngo bazaba bafite mu maso harabagira no kwera, bazaba ari bake cyane. Abantu badatinya ingaruka z'ibizababaho bazaba bari kubwiriza ndetse ko umugabane munini imbabazi zizaba zabarangiriye nk'uko ijambo ry'Imana rivuga, ko twakomeje kujya tubyiga kenshi. Nta nubwo hazaba hariho igihe cyo kubwiriza, hazaba hariho igihe cyo gusobanurira abantu batigeze basobanukirwa iby'isabato gusa, ariko andi mahame yose mu ijambo ry'Imana basanzwe bayazi. Maze tumaze gusoma ngo iyo hagiraga ikiba muri iyo nzira, bamwe basigaraga inyuma, abasigaye n'abari baramenyereye kwihanganira amakuba. Akaga baboneraga mu nzira karushagaho gutuma bashishikarira kujya mbere kugeza imperuka, kuko abana b'Imana bameraga. Akaga abana b'Imana baboneraga mu nzira katumaga barushaho gushishikarira kujya mbere kugeza imperuka. Akaga ko kwenda gutemba karushaho kugwira, tugumya kugenda twegamiye ku mukingo wera de, ariko tukabura aho dukandagiza ibirenge neza mu nzira, kuko hari impatanwa. Noneho imbaraga zacu zose zisigara zifashwe na ya mirunga. Turarangurura tuti twakomejwe no hejuru, twakomejwe no hejuru. Abari muri iyo nzira ifunganye bose bikiranya ayo magambo ngo twakomejwe no hejuru. Iki kizakomeza ubwoko bw'Imana. Vuba aha abantu batakiri mu masambu yabo, batakiri mu mazu yabo bubatse, batakibona ibyo basarura mu mirima, abantu bari mu nzira ifunganye, imyaka yabo yasaruwe n'abagome batazi. Abana b'Imana bazasigara batera hejuru ngo twakomejwe no hejuru gusa mu isi yose. Kuki uyu murongo uvuga ngo twakomejwe no hejuru? Isi yose igiye kuzava ku bwoko bw'Imana ibureke ibwanga. Oya, nibwo umuntu azabona ababyeyi bamubyaye bamuzinukwa,
buriyo iyo abantu biga iby'ubuhanuzi bakumva ngo ababyeyi bazihakana abana babo, bagira ngo nuko bazavuga ngo ntabwo twababyaye. Si uko bazavuga. Umubyeyi azabwira ubuyobozi buzaba bwatangaje ibyo gukuraho isabato y'Imana bugashyiraho abantu gusenga ku munsi w'icyumweru. Babwira ati nimubajyane mubahane mubababaze, abo bana ni abacu. Nimumara kubababaza baraza kwemera amabwiriza ariho yo gusenga ku cyumweru isabato y'Imana iveho. Nuko ababyeyi bagire ngo abana babo n'ubumenyi buke bafite, bati nimubakubite mukabababaza baraza basenga ku cyumweru. Bazaherukana nabo uwo munsi, ntabwo bazongera kubona abana babo ukundi. Uwo munsi niho ababyeyi bazatandukana n'abana babo. Reka ikigeragezo gikomeye kigere ku isi yose. Icyo kigeragezo kizahura n'abakiranutsi. Abakiranutsi nibo bazahura n'icyo kigeragezo. Kandi umunsi wa nyuma ababyeyi bazatandukana n'abana babo. Ni umunsi ababyeyi bazabwira ubuyobozi buzaba buriho icyo gihe burwanya ijambo ry'Imana, buti nimujyane aba bana mubababaze mubakosore. Baraza bemeye yuko isabato nta kivuze. Uwo munsi niwo wa nyuma bazaba babonanye n'abana babo, nta wundi munsi bazongera kubona. Kuko bazatandukana abana b'Imana bajya mu magereza, abana b'Imana bajya mu bihanamanga, abana b'Imana bajya n'ahandi. Abana b'Imana bazahava binjira mu rurembo rwo mu ijuru. Mu gihe ababyeyi babo babagambaniraga, bazaba bayobotse inzira y'igihinomo, bazaba baramaze kurimbuka, baratandukanye n'Uwiteka kuko baramije inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Ibyanditswe bivuga iki bene data? Umurongo tumaze gusoma uravuga ngo maze dutekereza ibyo bataramenyereye imiruho n'iki n'amakuba. Ngo turibaza ngo mbese ubu bari hehe? Ngo akaga barushagaho kubonera mu nzira bataramenyereye imiruho n'amakuba katumaga barushaho kugwa. Umva hano, Imana ishimwe ko tuzarangurura ngo twakomejwe no hejuru, twakomejwe no hejuru. Twumvise umuriri w'urwamo n'ikobe byasaga n'ibiva mu kuzimu, turadagadwa. Twumva indahiro zitagira agaciro n'amashyengo n'indirimbo zisebanya. Twumva indirimbo z'intambara n'imidiho. Twumva inanga zicurangwa n'abiyamira. Ibyo bivanze n'ibitutsi n'imiborogo n'imibabaro bituma turushishwaho kuromboreza mu nzira ifunganye iruhije. Kenshi twagombaga kugundira ya mirunga. Iyo mirunga yakomeje gutubuka uko twajyaga mbere. Haleluya. Iyo mirunga yakomeje gutubuka. Imana ishimwe. Iyo mirunga ivuga urukundo rw'Imana. Ntabwo urwo rukundo rwadukomeje ruzigera rutureka. Nitugera muri icyo gihe gikomeye cy'akaga, mu gihe isi yose izaba yanze abantu b'Imana, bizagenda biti? Uretse gukomezwa no hejuru honyine, mwisi nta kintu umuntu azaba asigaranye. Ahantu utazajya kwa nyogosenge ngo akwemere, ahantu umuntu atazajya kwa nyirarume ngo bamwemere, ahantu umuntu atazajya kwa babyara be ngo bamwemere. Ntabwo muzi ikintu cyitwa amategeko y'isi yose azategekwa. Ikintu ijambo ry'Imana ryavuze ngo icyo gihe abantu ntibazemererwa kugura no kugurisha, muzacyitondere. Mbona wa mukingo mwiza wera de warahindanijwe n'amaraso. Mwiyerekwa. Mbese uwo mukingo, abaduteze amatwi muri kumva uwo mukingo? Mbona wa mukingo wera de warahindanijwe n'amaraso, byatumaga umuntu ababara. Kureba uko uwo mukingo wahindanye byarababazaga. Mara umwanya mbitekerezaho, mpera ko nibwira ko ariko bikwiriye kuba, ngo bazakurikiraho bazamenye yuko hariho n'abandi bababanjirije bakanyura muri iyo nzira ifunganye iruhije, kandi bazamenye yuko ubwo hariho abandi bamenenganye bagahita, ngo nabo babashe kubikora. Ngo ubwo amaraso azacura imivu ku maguru yabo ababara, boye kuzacika intege, ahubwo ngo nibatumbira ku mukingo bazamenye ko hariho abandi bababanjirije mu mibabaro nk'iyo. Kizadukomeza. Ngo mbona wa mukingo wera de warahindanijwe n'amaraso.
ngo bituma ntekereza ko hariho abandi batubanjirije ngo nicyo byashushanyaga bakanyura muri iyo nzira. Tuzahita tumenya ukuntu Martin Luther twibuka ukuntu yajyanywe imbere y'urukiko rw'uwo muze, abaroma bamutumije wo imbere y'i Roma. Maze igihe Martin Luther yajyanywe imbere y'urukiko rw'uwo muze, bakamujyana imbere y'urukiko rw'i Wittenberg. Mbese tuzibuka uko abana b'Imana bababajwe, tuzibuka uko Wycliffe yababajwe. Nshuti zanjye, tuzibuka uburyo Husi bamushyize ku musaraba, urumambo rw'umusaraba w'umuringa. Husi bagaturuka mu birenge batwika, umuriro ugakongora Huse, inyama zo mu maso zikamyoka, izo mu mbavu zikamyoka, amaguru akamyoka. Nuko ngo abamwitegereje, uwari uhari mu ntambara ikomeye baranditse ku cyigisho cya Huse na Jerome, ngo uwitegereje urwo rupfu rwa Huse, ngo yanditse amagambo akomeye, ngo yaranditse ngo yapfuye aririmba indirimbo ya Yesu umwana wa Dawidi. Ngo nuko atangira kuririmba iyo ndirimbo arinda agera ku musozo w'ubuzima bwe akiririmba iyo ndirimbo. Twiteguye kwinjira mu gihe gikomeye. Mwene data, ibyerekeranye n'iyi nzira ifunganye kandi iruhije, nimureke buri muntu wese ashaka abo yahemukiye abasaba imbabazi kandi yivuye inyuma, kandi buri wese yatura ibyaha bye afite imbaraga ikomeye, kuko mu gihe tugiye kwinjiramo igihe cyo kwihana no kwatura kizaba cyarahise. Ni igihe kizaba kidakinishwa. Ngo mbona wa mukingo wera de warahindanijwe n'amaraso. Ibi ni ibintu bikwiriye gutekerezwa. Kuki bavuga ngo mbona wa mukingo wera de warahindanijwe n'amaraso? Niho tuzamenya neza ibyerekeranye n'uyu murongo. Uyu mukingo wahindanijwe n'amaraso ku rwego rukomeye. Bishyize kera tugera ku rwobo runini ari rwo amaherezo y'inzira yacu, ntihagiraga aho dukandagira naho wapfa gushinga ikirenge. Dusigara duteze amakiro kuri ya mirunga yakomeje gutubuka ikageza ubwo isigara ingana n'imibiri yacu. Ubwo tuba turoshywe mu byago no mu mibabaro, twibazanye ubwoba twongorera tuti mbese iyi mirunga ifashwe n'iki? Twaribaje tuti iyi mirunga ifashwe n'iki? Ni ikibazo twibajije. Twageze ubwo twibaza tuti iyi mirunga ifashwe n'iki? Inkeke iteye ubwoba yari iri imbere yacu. Twaribazaga tuti tugiye kunanirwa hano ye? Ya makuba yose yo mu rugendo rwacu yatubereyeho ubusa. Imbere yacu ku rundi ruhande rw'urwobo hari umurima mwiza wameze mu bwatsi butoshye burebure. Sinabashije kureba izuba keretse imirasire yorohereje y'umucyo n'agatsiko k'izahabu n'ifeza byari muri uwo murima. Ntacyo nigeze mbona mu isi nageranyirizaho ubwiza bw'uwo murima. Turibaza tuti mbese tuzabasha kugera muri uyu murima umugozi wacika twapfa nabi? Imana ishimwe ko urukundo rwa Yesu rutacika. Ni wo mugozi twakomeje gufata tukajya turangurura ngo twakomejwe na hehe na hejuru. Turibaza tuti mbese tuzabasha kuwugeramo? Twongera kwibaza bucaca tuti mbese undi umugozi ufashwe n'iki? Twabanjije gushidikanya kanya gato, hanyuma turagerageza maze dutera hejuru tuti amakiriro yacu tuyateze ku mirunga. Ngaho duteze amakiriro. Imirunga ni imigozi, imirunga ifashe hejuru mu ijuru ikadufata. Mwibuke ko vuba habidatinze igihe tuzaba turoshywe mu byago no mu mibabaro no mu bigeragezo, tuzasigara dukomejwe n'imirunga iri hejuru mu ijuru. Kuki imirunga ari izadukomeza? Abana b'Imana tuzajya dusenga isengesho rizamuka rijya kuri Yesu Kristo. Isengesho Yesu Kristo dusenga dutakamba tumubwira tuti harya tugiye kunanirirwa aha, ariko tuzakomezwa n'amasezerano avuga yuko urukundo yadukunze atazarureka. Tuzamera dutese, tuzamera nka Yakobo.
Yakobo ngo yafashe amasezerano Imana yari yarasezeraniye ba sekuruza ayagira ye, ngo akajya abwira Imana ati nibyo wasezeraniye Aburahamu, nibyo wasezeraniye Isaka, ninjye wari ubihaye, kandi ari byo Imana yabihereye. Ariko ngo abigira ibye, ngo abwira Imana ati ndakwinginze sohoza isezerano wampaye. Ngo yibutse Imana n'isezerano Imana yamusezeraniye ari i Beteli, maze kubwo kuguma kugundira Imana no kwiyibutsa amasezerano, Uwiteka yumva gusenga kwe amuha umugisha. Abana b'Imana bazaba basenga nk'uko Yakobo yasengaga, ngo amakiro yacu tuzaba tuyateze kuri ya mirunga. Uwo murunga niwo twisunze muri iyi nzira yose iruhije. Nturi butunanirwe ubu twongera gushidikanya no kugira agahinda, tuvuga aya magambo ngo Imana ifashe uyu mugozi, ntidukwiriye gutinya. Abari inyuma yacu basubira muri aya magambo bati ntiri butunanirwe ubu, dore iyo yadukuye yose amahoro. Mu gihe cy'akaga cy'akarengane ku bwoko bw'Imana, ikizadukomeza ni igiki? Nuko ngo tuzatekereza ngo Uwiteka dore iyo yadukuye yose amahoro, ntari buduhane ubu. Icyo kintu kiranezeza cyane. Ngibi ibintu bikomeye nshuti zanjye. Kuki iyi nzira ifunganye kandi iruhije izanyurwamo n'abaki? Ibyanditswe bivuga iki? Luka igice cya 13. Luka igice cya 13. Turasubira ku murongo wa 24. Ngibi mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Cyo ni ikintu umuntu wese akwiriye gutekereza. Ndababwira yuko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe. Uyu murongo uvuga iki? Mugira umwete wo kunyura mu irembo rifunganye. Abenshi bazashaka kurinyuramo. Nyirinzu namara guhaguruka agakinga urugi, namwe mugatangira kurukomangaho muhagaze hanze muvuga muti mwami dukingurire, azabasubiza ati simbazi sinze naho muturutse. Kuki nyirinzu azaba yamaze gukinga urugi? Nyirinzu ni Kristo. Ni igihe imbabazi azaba yamaze kuzirangiza. Twize mu cyigisho cyabanjirije iki? Ko Yesu azaba yafashe urwabya rw'imibavu akarujugunya hasi, agatangaza ngo byose bigenje bite, birarangiye. Nyirinzu namara guhaguruka, abantu benshi bazashaka kunyura mu irembo. Nibwo abantu bazafata ibihe byo kwiriza ubusa. Nshuti zanjye, ni mwiriza ubusa, mwigana ijambo ry'Imana umwete, cyane cyane mutekereza ku bijyanye n'urubanza, kuko muri iki gihe tugiye kwinjiramo n'igihe gikomeye, kandi imbaraga umuntu azaba atarahawe imbere ntabwo azazibona muri icyo gihe. Reka mbasomere aya magambo. Nibwo muzavuga muti kandi twariraga imbere yawe tukanywera imbere yawe, ndetse ukigishiriza mu nzira z'iwacu. Bati twariraga imbere yawe, twahaririye ijambo ry'Imana mu rusengero. Bati twanyweraga imbere yawe, twumvise indirimbo n'ijambo ryawe, ndetse wigisha inyigisho zigishwaga twarazumvaga. Ariko nawe azabasubiza iki? Ariko azababwira ati simbazi sinzi naho muturutse, nimumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Aho niho bazaririra bakahekenyera amenyo, mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bose bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Nibwo abantu bazibuka ibya Aburahamu, abantu bazibuka ibya Isaka, abantu bazibuka ibya Yakobo, ko bo bapfuye ari abantu b'Imana bagapfana ubugingo buhoraho bakaba babubikiwe. Nibwo abantu bazatekereza bati igihe twamaze iminsi tugipfusha ubusa. Kandi abantu benshi bari mu nzira iyobye. Abantu benshi bari mu nzira iyobye. Abantu benshi bagize ngo kuba baravuye aho bari bari hamwe bakajya ahandi bakabatizwa umubatizo wemewe wo mu mazi, ngo ibyo bibahesha kuzabona ubugingo. Abantu bazahabwa ubugingo hari inzira bagomba kunyuramo. Bagomba kunyura mu nzira ifunganye, bakabanza bakamburwa ibyo bari bafite byose bikabashiraho, bagasigara bakomejwe no hejuru gusa, kugira ngo bazamenye yuko mu isi nta cyiza na kimwe gihari. Ayo magambo avuga iki? Hazaza bava iburasirazuba n'iburengerazuba n'ikasikazi n'ikusi, bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Uyu murongo waranejeje. Nshuti zanjye, umurongo wa 29 wo muri Luka igice cya 13 umurongo wa 29. Hazaza bava iburasirazuba.
n'iburengerazuba. Aya magambo ni amagambo akomeye. N'ikasikazi n'ikusi bicare basangirire mu bwami bw'Imana. Umurongo wa 30. Kandi rero hariho ab'inyuma bamwe bazaba b'imbere, n'ab'imbere bamwe bazaba b'inyuma. Ejo bundi icyumweru kimaze gutangazwa ngo abantu bose bagisengeho, muzatinye ikintu cyanditse mu ijambo ry'Imana. Nibwo abantu bazajya kubona bakabona abantu batakekaga, bakabona ibintu byanditse mu gitabo cy'abahanuzi n'abami, ku cyigisho kivuga ngo mu mwuka n'imbaraga bya Eliya, ku rupapuro rwa nyuma rw'icyo cyigisho. Niho bazajya kubona bakabona ubuhanuzi bwanditse aho ngaho burasohoye. Ikintu cyose kizasohora uko cyanditse. Nk'uko ibi bitabo tumaze gusoma byasobanuye iby'uko hazabaho indwara z'ibyorezo na Bibiliya bivuga. Icyorezo kikaba cyaraje kikanyeganyeza isi yose, amahanga yose akayoberwa ikintu akora bikabayobera. Niko itangazo rigiye kuzatangazwa, abantu bakabura icyo bakora. Abazamenya icyo bakora n'abantu bakomejwe no hejuru, n'abana b'Imana bonyine. Muri iki gihe dukeneye gukora iki? Ngiye kubasomera ikintu kimwe dukeneye gukora muri iki gihe. Ni ikintu kimwe dukeneye gukora muri iki gihe. Dukeneye gukora iki? Ibyanditswe birabivuga. Ngiye kubasomera amagambo ari mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye, cyasobanuye iby'ubuhanuzi bwinshi. Nshuti zanjye, ndagira ngo mbamenyeshe ko wanditse ibi bitabo by'umwuka w'ubuhanuzi yapfuye mu cya 915. Ubuhanuzi yanditse butari bwasohora, ariko bwatangiye gusohora umusubirizo. Ariko Imana ishimwe kuko busohoye tukiriho, nubwo tugiye kwinjira mu gihe cy'umubabaro, ariko Imana ishimwe ko tuzakigeramo ibintu twarabyize tubisobanukiwe. Ubu turiho mu gihe gikomeye cy'amateka y'iyi si. Iherezo rya benshi riri hafi kugera. Imibereho yacu y'ahazaza ndetse n'iy'agakiza k'abandi bantu bishingiye ku guhitamo kwacu kwa none. Dukeneye kuyoborwa na mwuka w'ukuri. Uwizera Kristo wese akwiriye kwibaza ati, Mana yanjye urashaka ko nkora iki? Ngo iki nicyo kibazo cyonyine dukwiriye kwibaza. Ngo dukeneye kwibaza ngo, Mana yanjye urashaka ko nkora iki? Mbasomera ikintu dukwiriye gukora uko cyanditse, uko kivuga. Dore uko kivuga ngiki. Ni ikintu gikomeye cyane umuntu wese akwiriye gutekereza. Dukeneye kwicishiriza bugufi imbere y'Uwiteka. Icyo cya mbere. Icya kabiri, twiyiriza ubusa. Icya gatatu, dusenga. Paje 422, Intambara Ikomeye. Icya kane, twigana ijambo ry'Imana umwete mwinshi. Icya gatanu, cyane cyane dutekereza ku bijyanye n'urubanza. Icya gatandatu, tugomba kugira umwete wo kugira ubumenyi bwimbitse mu by'Imana. Ibyo bintu uko ari bitandatu. Ndabisubiramo. Ibyerekeranye n'aya magambo n'amagambo ntekereza ko umuntu wese akwiriye kuyazirikana, ni nayasoza iki cyigisho. Intambara Ikomeye, paje 422. Intambara Ikomeye nto. Dukeneye kwicishiriza bugufi imbere y'Uwiteka. Icya mbere, kwicisha bugufi imbere y'Uwiteka. Nshuti zanjye, hirya no hino nabonye ikintu kizabuza abantu benshi kuzaraga ubugingo buhoraho. Ikintu cyitwa icyubahiro. Icyubahiro, ahantu muzamenyera ko icyubahiro umuntu wese agishaka. Muzareba umwana w'imyaka 3 abangamiye mugenzi we, umubwira uti, dore uramukosereje, musaba imbabazi. Uzarebe gusaba imbabazi biramurushya. Ubona nawe ashaka icyubahiro, kandi uzisabwe nawe yagize amahirwe bakazimusaba arishima. Ariko kugira ngo umuntu azapfe kuzisaba ni ikintu kiba kitoroshye. Abantu benshi bazarimbuka bazize icyubahiro. Ibyerekeranye n'inzira ifunganye kandi iruhije, bamwe batangiye kuyinjiramo. Nicyo gituma muzajya mwumva hirya no hino mu mahanga
bamwe batangiye kuva mu mijyi minini bakajya mu byaro, kuko ubuhanuzi buvuga yuko abantu bakwiriye kuva mu mijyi minini bakajya mu byaro, aho bazabasha kubonera ibibatunga, kuko mu gihe kizaza bizaba bigoye kugura no kugurisha biruhije. Kandi kuko ariko ijambo ry'Imana ryavuze niko bizasohora. Muzatinye ikintu ijambo ry'Imana ryavuze. Ikizabamenyesha ko ibyo ijambo ry'Imana ryavuze ari iby'ukuri nuko muzasanga ibyorezo byaje, bigatera bifite ubukana, ku buryo umuntu yari afite amafaranga ye ahantu ari akaba atemerewe kugenda ngo yinjire yazane, kandi araye yarayakoreye imyaka myinshi. Akaba atagenda ngo akomange bamukingurire, atagenda ngo yinjireyo, kandi amafaranga araye yahasize, akaba atabona uburenganzira bwo gukora kuri ayo mafaranga. Icyo ni ikintu gikomeye gikwiriye gutekerezwa, kuko ibyanditswe byari byaravuze ko hazabaho indwara z'ibyorezo. Kandi umuntu wese agahinda imishyitsi avuga ngo ninsuhuza mugenzi wanjye nkamukora mu biganza ndapfa. Nicyo kizababwira yuko ibihe tugezemo ari ibihe bidakina. Kuki dukwiriye gutekereza iki? Ni ibintu bikomeye. Uyu murongo uravuga ngo dukeneye kwicisha bugufi imbere y'Uwiteka, icya kabiri twiyiriza ubusa, icya gatatu tugasenga, icya kane tukigana ijambo ry'Imana umwete, ni intambara ikomeye bivuga, icya gatanu tugatekereza cyane ku bijyanye n'urubanza, icya gatandatu tugomba kugira ubumenyi bwimbitse mu by'Imana. Nyamara ikibabaje, abantu benshi ndetse no mu batunzi iki gitabo cy'intambara ikomeye, no mu bagize uruhare mu kuba bagifite, ntibazi ibyo kwicisha bugufi basenga, ntibazi ibyo kwiyiriza ubusa, ntibazi ibyo kwigana ijambo ry'Imana umwete, ntibazi iby'isuzuma rubanza. Abenshi bagiye kuzatungurwa nk'uko ishyanga ry'Abayuda ryatunguwe rikabura icyo rikora. Abanyabwenge baturuke mu burasirazuba bamenye ibyo umwami wavutse, kuvuka kwa Yesu, ariko Abayuda bibayobere. Reka Uwiteka duhe kwicisha bugufi kandi dusenga. Ubwo tugiye kwinjira muri iyi nzira ikomeye ifunganye kandi iruhije, kandi tukaba twaratangiye kuyinjiramo, ariko ubwo igiye kurushaho gufungana, Imana niyo izahita ukuramwo amahoro. Kandi Imana yavuze ikintu gikomeye. Icyo yavuze niko kizasohora nk'uko yakivuze. Nubwo iyo nzira igoye, nubwo iyo nzira iruhije, nubwo iyo nzira ifunganye, ariko icyo Imana yavuze kizasohora nk'uko Uwiteka Imana yakivuze. Imana yavuze mu ijambo ryayo ko umugenzi naho yaba umuswa, inzira atazayiyoba. Ashobora kuba umuswa koko, nk'uko muri Yesaya habivuga, ariko Imana ishimwe ko umugenzi nubwo yaba umuswa inzira atazayoba, apfa kuba ari umugenzi, ariko umuhanga utari umugenzi azayoba iyo nzira. Uwiteka duhe kutazayoba, kandi ubwo dusezeranye ko umugenzi nubwo yaba umuswa atazayoba iyo nzira. Imana iduhe kuyiyoboka no kubana nayo mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana ikomeye iri mu ijuru ryera ahatagerwa n'inkozi z'ibibi, turagushimye. Tugushimiye ukuntu watwitangiye, tugushimiye ukuntu wadupfiriye urupfu rubi rukojeje isoni, ukemera kwitanga ngo tuzahabwe ubugingo. None ducishije imitima yacu bugufi imbere yawe, wumve gusenga kwacu uri mu ijuru, udutabare kandi udukore ku mutima. Imitima yacu inyeganyezwe n'ubuntu bwawe, ubwo twatangiye inzira ifunganye, kandi tukaba dukwiriye gutera hejuru ko twakomejwe na ya mirunga. Tugume mu rukundo rwawe, uduhe kwizirika ku ijambo ryawe, tubisabye mu izina rya Yesu, amen.